uburero ikigiye kuba buri muntu wese agiye kongera gusubira ngo kuri APR. APR amaze icyumweru amafana baza mwatubwiye amakuru ya pere ngo yango tuzabatangariza. Sawa kubera ko bababwiye bati mube muretse mwe mucecekeka mwe tubare mu ibanga tubafunze umunwa muri iyi minsi yango, kandi turi kumwe turi mu gushaka abantu kandi tuzaryamo icyacu mwebwe muzajya mubona amafaranga mwe mucecekete ariko n'amabanga no muzaza muhinyuze babandi bibuhu kandi twabahaye n'amafaranga mwariyemo oya nabo basanga ari abakomisiyoneri bose bari muri icyo kigurupe. Ubu rero umutoza wa APR Bidarenga urabizi ko nakubwira gakino cy'umweru sibyo arahabaye bamaze kumvikana n'ubwo ari munywanyi wanjye ejo namuhamagaye ndetse navuze igituta mbwira ati ariko wadera moroshi ko nzi kujya umbwira ko ari inshuti yawe magara niwe se waramuhamagaye araceceka yankeriye nibyo bambwiye ntibihuye Deri ntabwo uza rwose Deri ibyo wambwiye munywanyi Deri yakubwiye ati ntabwo mpagera yambwiye ati cyumweru gitaha nyuma y'amace y'amavubi nzaba ndi Kigali tuzasangira ati rwose tuzabiganiraho ubwo akekango ntikaje ese nkanga arambaza atse mwambwiye umusore witwa Yunusu ameze ate ese mbashatse atayo ushaka amakuru arimo arabaza squad nikangamo wowe turimo gute ntibwira uti umuntu kwa nkubise icyo mutwe mwuka bya Ameza ati ni muri nasiyonali yahereye muri akisi ntakibazo wowe turi kumwe wabonye umwanya namaze kuri telefone tuvuga urumva ntakibazo afite mu izamu ngo kuri paverizi ntacyo yambazaga icyuma yambwiraga ati aho birike urumva ko abo ngabo bafite uburyo bari muri interineti ati yunusu koma nikanga arambwira ati kiritiya iri travaye boku urumva nabeshya kuri bya bindi byanjye kuko n'igiswahili burya njya bigira akakivugamo tukakidodadoda gike gike komunikasiyo ikagenda ambwira mumborenga ntavuga si uyu mugabo ntandamubaza se kubambaza cyane utambaza uwa reyo utambaza uwa kiyovu utambaza uwa polisi uri kubashakira indi kipe APR kirambwira ati se ko ari ababambajije ndavuga se cyangwa wowe ninde wakubashije ko kandi kwambwira ati tegura nzaba ndi Kigali wowe tegura apure mace ya bene muri esperanza tuzajyayo sikora kubwira ati tuzajya muri esperanza tujye tumwira muri esperanza njye nawe dufite aho tunywera yaba ariho muzajya niho hagezwe ariko ntabwo aderi njyewe n'umuntu witwa Desire atunga imana rumva yari i Kigali ahantu twicarira arahari sibyo arabizi umwihariko wacu ariko noneho aderi ndamaze se aderi uraza muri APR urayishaka koko ko nzi ko FDR yawe atari APR ntabwo ati n'inzira ntabwo si inzira ijya he atangira kumbaza iby'amavubi bindi atarancurika ntabwo azi ko nzi ko ukunda amavubi buri gihe ushaka azi ibyo si byo hano umutoza w'amavubi akaba harari no kwitwara neza arambwira ati sekontara izarangira ryari ntabwo murancurika ubwo nshaka kumenya amasezerano y'uyu mutoza w'amavubi yazarangiye namukoresha inkuru bakwanditseho urashaje umuntu ntakira umunywanyi wawe ndabaza ko wambajije ibya peri karaba oya ibyo bya yunusu byose nahise mbimenya nshaka kutakubwira ijana ku ijana ariko urumva hari icyo yakubwiye oya nahise mbimenya aderi akazi muri APR koko yarakatse yewe hari n'abamuryagije bambwiye ati ngwino uce tuzagushakira ariko umutoza wa APR bamaze kumvikana rwose iki cyumweru ashobora gusinya amasezerano urumva akaba se abaderi kuko ngiye mvuganye nabo kandi wumva ibyo akubaza byambaje rero nabyo naje kumenya ikikango cyarangiye gite aderi urumva afite amakuru yo muri Algeria menshi uwitwa Clement barabizi ko aseje amasezerano kubera umutoza watozaga APR witwa Kude ni umunyarigeriya watoje muri Algeria ariko wavukiye mu Faransa wakuriye mu Faransa Karim ngo yabwiye amakipe muri Algeria ngo narindi mu Rwanda ngo ariko afite abakinnyi beza mwiza cyane urumva abarangira abakinnyi noneho aderi mu iturufu ryo gushaka akazi muri APR bagiye no kubiba ndabagarura ati abakinnyi banyu baragenda akamwamwanya kandi ndabagarura aderi rero muri Algeria bamufata nk'umuntu umenyere kano karere bemera izo kipe kude yagiye kubarangira bagiye gukonsirita aderi
bamubaza tubwira abakinyi mu Rwanda uwitwa Yunusu w'imyaka iniyi uwitwa Kirema w'imyaka 22 Yunusu afite ngo 20 urumva uwitwa Kritia n'uwitwa Umurenga n'abakinyi bameze bate ubwo atari nawe yanekanekaga kuyo yumve eske akazi nkabuze abakinyi bo sinabakubita diru nanjye nkaryamo urumva cyane ko nawe ari umushabitsi nawe ni umushabitsi rondasi urabizi nonona nakude nawe arimo arabashabikira ubwo ati mwamuretse kuvugana na Apeli muramenye ndabamenye muramenye eh abo bakinyi urumva ega vire diru z'umupira niko buri gamba y'umupira bugiye ntabwo uzi wa undavuye muri sport yese twara umuntu muri kowete njyana sikevese ubwo rero ngo nawe Adele naje kumenya makuru ko aba bakinyi bamubajije amakuru yabo muri Algeria nawe yitwa Jotrofe kwese kashaka kazi atangira kubwira Apeli ati nyamara mucunge nakora ibi nibi nibi nanaza naba ariko Apeli baramuryambwa urumva baramubwira tuzaze tuvugane ariko Apeli iki cyumweru kirangira ubu kwezi kurangira niro peso icyo nakibajije mazane hehe mamagara mahanga nkuriki sharebo nida nababa ni muri Mauritania barambwiye bati ntituzahari ubwa Apeli ni kingurira ba bantu bafatanyije ubwo rero babandi rero bakinguriwe ubatangiye gushishikana transfer zose zigiye gukorwa barazizi urumva n'abakinyi bashobora gusohoka muri Apeli benshi batangiye kugenda banugwanugwa urumva bagiye guhabwa amaririzi uwa mbere Bizimana yanike twari twamabwiye ko gukomezanya n'ikipe bigoye arayifata ririzi leta hakaza Parufe wari ufite amasezerano nawe aragenda hakaza Umurenga bamwe mu bayobozi ba kera ubwo turi kumwana none kore ekipe ariko abantu batari ku musaro we santire nk'umupira kina ngo nagari metode igezweho Umurenga se agari stile kwa zigezweho agari stile igezweho araza n'undi murusha uvuye stile ngo umuntu ukata amasantire 60 ni wa wundi ugere yakakata santire Umurenga tera zingaye n'ubwo gara umwanya yo gusa kihagararaho urumva bamwe ubwo barimo arashishika ngo ati nzotanga nta mwanya yabonye urumva mpaka ubwo ati dufite kana kanuni nasiyonali umutoza aracyakemera yari yakirukana urumva ubwo rero abo bose barimo arashishikana Kiritsiya amahirwe kubona amasezerano muri EPR angana na 50% polisi suri hehe polisi yaramuganije mu kubita amafaranga ngo arebwe ko kutudufa arangiye ahubwo se umuntu akubita 15% ze polisi ukayanga uzumva uzabona ibitangaza yanze 15% za polisi polisi yamwicaje ku meza ntambwira ati Kiritsi mwana wa mama wafashe ifaranga akiri kare ariko Apeli ngo yasubiye ku kinyabupfura Kiritsiya ngo ikinyabupfura kibajijweho rwose nyine ngo kibazwaho cyane uburyo ngo kiri discipline rwose umenya ngo yagarutse uburyo ngo kiri mu bituma agongwa bashobora kutamusinyisha bavuga bati shuti bwawe na bankumba na maka na bandi na banda n'abamisa ati gahunda za Jamaica rwose niba ushaka kuba Bob Marley umugongo w'ingona Apeli bya discipline yari imaze iminsi itakibigira atane Christian rero ukavuga uti nawe nawe niyitonde fete attention niba ufite abashabitsi nawe wongere uhamagare yuburi intwaro mwana mama ishyamba sirye shamba sirye transfer zatangiye uwitwa baka yatangiye gutakamba avuga taraba yari none barimo arambwira ati shabi kugenda ubwo nawe ari mu rutonde za polisi zirarekereje ariko polisi byihorere nayo turayijyaho wenda ejo tuzayijyaho urumva ku mwanya mbona mfite uwa polisi ndabona ashobora kuza ubwo Apeli rero abone bakinyira ashakwa ririzi leta aha ubwo si banga imaze kuvuga abatanu ntabwo twabaze inka batanu nta kibazo Yannick Umurenga Kristian ba Prince ni batanu Placide urumva ntibundi ako saba ntitubahoramo nubundi nyine twarabavuze niba muravuga ngo ibisambo bigiye kuhita byifotoza ati twababazaniye urutonde twavuze 13 umuntu ejo gatatu ati twazaniye urutonde rwa polisi twatangaza icyo rero abantu ubu bakwibaza aha nk'umukinnyi cyangwa umutoza ugereranyije Apeli atangiye kurekura ryari
abakinnyi makuru ukura mu madirisha cyane ko inama uvuga uti sinzi injiramo abakinnyi eh uyu munsi rahemba ya niba tarahembyesho kwageze kwa gatano babahembu kwa gatandatu sibyo urabarya rizireta mu kwezi kwawe na froje wawe Ronidas yaratara dangiza kontrai bikubwire nawe yaranze nyine kwezi kwa gatandatu nawe baramuherereza urumva nyuma si ku buryo twakwitega ko icyumweru gitaha APR ishobora nko kwerekana umutoza irerekana umutoza utangira Ronidas byuko zose nta mafaranga zifite ntabwo ari biko bimeze ubonya kuye ngo contabilité bamaze kuyijyamo bageze kuri konte yabo yayini nakubwiraga nakorwaho yurutare yurutare iri eshatu eshatu zihoraho miliyari nuvuga ibyo bintu iyo nigiye kubanza gusezerera abantu ibahe amafaranga yabo mugende nyamukandagira imana wa matike y'indege muza gusinya urumva ikoramo ariko icyo kwibaza icyumweru gita turabona itangiye gushyira hanze hanze iratangiye kumanuka jezi ya foto urayibona hariya kimihuru rero ifotoreza umukinnyi iratangiye kugira bagiye wa mukameramani wabo sinshutiya nubwo nawe bishobora kurangiza badirije urumva icyo birahita bijyamo na Eric Nshimana yinjira muri munare bamwibutse kaka jezi yatwaye ejo bundi nk'umuri jendi ajya kubaka ikipe ifite ubushobozi bizamare igiye kuzamura abana bazima bamwibutse aperi yibagiwe ndetse ntabwo camariyo cyangwa abandi bamamini bariyo banga ba ruberi barudifu nibariyo murisa we yararebye aravuga ati reka nishingire ibyanjye ariko yayizamuye tunamuferesite rwose muri rero mutangazaje turavuga tuti icyumweru gitaha icyumweru gitaha rero ubu rero mbabwiye hakiri kare dusoza uwo muzumva atangaza transfer nyayo wena nayitangaje mutazanera amabuye ari mu kizuru yewe denise ese kubona inceceke icyo kizuru we wakigiye ntabwo igihe se nabwiye ko nakwa wigire mu cyaro yo nge nakwa ndi igisambo kujya usinje ubusambo ujya umona n'igisambo cyangwa wigire mu kizuru cyaro ese kandi ntabwo waganiye ntatungo wakiriye arikuze wigeze kuba muri polisi isubiye mu rugo cyangwa utangije yatangije polisi ahise nayifunze ndi umufondateri polisi itangire rero si ejo rero nayo nzaguhera iruhande rwayo utinda nawe ibitekerezo byawe bazabisesengura ko mwasesenguraga muzembanda proje zari za kera isoko rwose deni yari ameze neza urumva iyo ngiyo kiyovu sport yayibwiye ngo muri polisi bimeze bite twagiye hamwe twasoje kiyovu yayibwiye ngo kuyihe umukinnyi wayo bumvikanye amafaranga witwa bayo Napier oya niyihe na polisi aha ubwo twagezemo muri polisi Sharifu bayo polisi bumvikana amafaranga umukera avuga ati mfite ubukene nayo kwishyura inzu nayo mfite polisi aravuga ati tuzane akaririzi amafaranga angaya tuyaguhe miliyoni zingahe atangira gupanga amayovu cyane abakinnyi ba Senegal ko badahenze cyane wa muntu we ntabwo yabahenze urumva yego hamagara amayovu ati mwamba bariye mwokagira imana ko mumfite n'ibirarane mubizi n'abareze tugatandukana ngema ibyo birarane bikagenda ariko nkabona amafaranga nuko nkabona icyo ndya kiyo biramubwira ati reka ubu ngo abayobozi barimo arasuganya mu minsi mike ushobora gusanga agakonte ke kabyimbye polisi ngwino tuvugane birarane se wagira ngo yabirenze amezi yagiye agumuka ko yari azi ko afite diromaneshyaga amafaranga yabaga yafite ubu rero bawubwiye ati kiyovu ibura bawubwiye ati muze mwaretse kirongozi noneho si uyu muramurekwa urumva ari muri diru n'ikipe yitwa polisi fc si ukuri umutekano ahubwo wakwibaza iyi polisi we na bedi bazajya bakina bate si ukuri umutekano si ukwipfa kugura si ukuri umutekano nk'iki ndakigura yewe nk'iyi na byose ndabigura si ukuri umutekano nta kibazo mbabahaye ikaze nababajije mbayurizo uyu mukinnyi akuki abedi n'amuhagire bashaka kongeraho ubushize se ubwo ntiyari ifite cyangwa se bamwe bandi yabarekura wenda irekura ndabedi akuki ko yavuze ko nawe azaguma
tubwira abandi bashaka bwe by'abandi bazajya bagiramo umunyezamo w'igisamburu kukuba onezime arinjira oya kandi wayitwaye bara mwana we baramushaka nemurekeraho hajya ngo giye muri confederation kandi wayinaga amaboko ibitego n'abagesera kae baramwemera icyo nkundira police ubwo abahihibikanye ibyo biboroheye ngo ntabuze umuntu uvuga kuti ngwino nange umwana wibugesera muri access centrale witwa Totime Teo team nakirutima ariko police we uzahora uri police FC koko Teo team ariko na Lyon Sport aramushaka yamushaka ariko igifurumba cya police ngo niyataha police ni ngira yavuze yajambo ryawo macyo ryataha uri wa mwana ngo Lyon Sport yashaka kumuha miliyoni 8 mu bivugwa si zose ariko reyo reyo itagiye kuyamuha direct mu bipengere no police ngiraza iramubwira iti dufite miliyoni 7 direct urazibona mu kwa gatandatu ko police nayo ngo konti yamenye nibyo navugaga ni mu kimwero gitabakinyi baratangira kuyafata bo yumvikanye nabo uyu mwana rero ngo ifite utubazo no muri famiye nibindi aravuga taya niyo nkeneye aya yihuta rwose ataza yaba tujuri uta cyata ariko zo imwivuye ubundi nta nubwo imwari nyinshi yani zirindwe ngo ni zirindwe ariko nanjye aho kumpa umunani ngo ejo uzampe byiri ngo ejo n'eshatu ngo bari bumwe inyenye wankabukira zirindwe nkitahe mwana aravuga ati ndagiye ariko se kumuzamu wa urakarabye none se ni kwezi kwa karindwi rero ni da kumuzamu wa twa ravuze ati pudu none se ahubwo baguze ntuza abantu za babone babone ne siko no muteka hajya ngo giye muri confederation ka siko no muteka giye mu batsi ara muzamu gara cyari muto baramwemera akiri muta hina mabo imirimo ariko nyima imirimo ariko se turi dagadura ariko se police kwirwanya ruswa ni gute ibigura abantu bayi bayikekwaho cyangwa abantu bayi n'umunyezamayikekwaho nzwiya ariko mfite n'uwo mfite ni igisambo urumva yari ku mwana w'umunyarwanda yabo polisi njye nari nzi ko igiye guhindura icyerekezo bitewe n'ijambo rya IGP wabonaga ko afite inyota nawe yo kugera aho ava akagira ndavuga ko ikipe ya polisi aho iva ikagera polisi evuze ariko numva ikiri polisi ya yindi n'ubundi yari yo wamunyezamu yitwaga Mustafa w'igisambo wa kera wayirindiye warindiye na Lyon Mustafa diplomate Mustafa diplomate yari igisambo rukoko nanuza arayirindiye wani w'igisambo wundi wakinye muri Kiyovu ya mwihorere wakabuba se shinga he zanye n'undi yaba yaba wenyine se nuza bebe ntabwo mwibuka ganza nawe yarayirindiye ubundi polisi igira ibyago byo kurindirwa n'abanyezamu bakemangwa akenshi nyakwigendera ujuti wawe wundi ubwo rero polisi nibyo rwose naba bamwe bato batisha uwitwa Meka Hussein uramwibuka ko witaga amasuwa yarayikiniye nawe yanyuze no muri serire oya polisi yagiye ikinirwa ni ukuvuga ngo nk'ibisambo byavaga muri Lyon Sport byajyaga muri polisi ubundi niwiga ikibazo cyacu hanyuma turayisoza ariko kuri polisi ndumva nta bundi nta bindi bindi cyabivugaho bindi bitaje icyiciro cya kabiri rero Leonidas nabo barimo barakina barakina bagenda basa n'aba rwose mu mikino ikomeye ikipe ya Vision yakira intare hanyuma Rutsiro yakira ni itsinda itizamuka kandi nyamara vizira zamuka vizira nitsindiye match vizira nishimiye icyo cya mbere rwose ayo mu Nyagatare bari bararira Nyagatare bari barimo baragononwa mu bari bazi k'intare ngo zizazamuka zigenda zitanga umwanya ngo bagakina playoff arewe bakizera rero vite none arewe ntabwo se yumuyazana mukayeho intare igakina itikinisha igakina yashyizemo akagufu nizo zindi mukazicamo ariko ntibatanze ubushize ngo barabarira mu wete k'intare noneho yaba yigisha ntareko yoroshye cyane ntibarire ubwo rero nuko biri bugende bari bukine muri kuri uyu wa gatandatu icyo cya gatatu motari yazamutse aka w'imana Abdul yesi na Jerome izi na Gerard niyo batsinze ariko zizamuye yanawe batsinze yarazamuye yesi na Gerard yarazamutse batsinze muganza muganza niya Mulisa yazamuye niya Mulisa reshatu ubwo zigiye mu cyiciro cya kabiri ariko zizakina playoff yazo zo gushakamo igikombe yego urumva izaba iya mbere si ibyo se tujya mu yindi mikino rero abana batangira batoya mu yindi mikino handball irushanwa ryo kwibuka riratangira uyu munsi amakipe anyuranye Tanzania Rwanda na
Rwanda nyine baritabiriye muri cricket naho je mbye nkubita mbangura muri cricket urumva nuko mba veteran ikipe z'u Rwanda yitwa Cercle Sportif yamaze kwitabira Sekafa y'amasaza ubiri mu gihugu cya Uganda ikaba ejo yaratsindaga Rwenzori igitego kimwe ku busa Cercle Sportif bakimenye arusha All Stars ejo nawe yaratsindaga itsinda Wanderers mu gihe ikipe yitwa Pavez iraza gukina na CSKA uyu munsi saa sita mu gihe ikipe yitwa Club Ergo iza gukina ikipe ya Arusha All Stars hakaza Pavez iza gukina ikipe ya Rwenzori mu gihe